ese mugira imashini zisuzuma? Twebwe hari nta mashini tugira. Kuko iyo umuntu agiye kwa muganga akenshi bategereje umuganga wambaye itaburiya ufite stethoscope kakantu babambaye mu josi, imashini ziri hariya, ibintu byose mbisi bakavuga ati wi. Kuko n'umugongo abenshi baca muri Zaimalai. Ariko twebwe nta mashini tugira, n'ubuvuzi dukora nta kinini, nta rushinge, nta muti. Mbese nubwe navuga n'ubwenge karemera Imana iba yarahaye abantu. Kuko n'uburyo tubavuramo tubavurisha intoki. Ahubwo tujya duhura nabyo cyane, nk'umuntu yava muri consultation nkamusobanurira uko bizagenda n'iki. Ngo nese ngo uyu munsi ngo ndataha nta n'agashinge mu nteye, nta n'akanini mu mpaye. Ha tuvuta mu nsize. Oyo tuvuta se baba bumva n'umuti. Ni ikinini basi kimugabanyiriza ububabare. Ndamubwira ati twe hano nta miti. Ubwo se ubwo muzamvura gute nta miti? Agataha byibaza, ariko iyo aje agatangira kwivuza nibwo abibona neza ko nibyo dukora ari umuti. Kuko umuti ntago ari urushinge gusa cyangwa ikinini. Niyo mpamvu hano tuzana abantu baba barakize kandi twavuye nta miti dukoresheje. No mu kubasuzuma rero nta mashini tugira. Ushobora kuza wenda hari ahandi waciye, waraciye kwa muganga uzanye nka report ya MRI wenda kugira ngo tubone amadisk afite ikibazo. Muziku interpreta. Ariko nanone niyo utarahaca, dufite uburyo dusuzuma, kuko ubuvuzi bwacu ubundi bwa Genuine Kunga bushingiye mu rutirigongo, mu mugongo. Hari ukuntu rero umuntu ugenda umukoraho aha babaye, kuko amadisk ubuzi kuyarocketinga cyangwa kumenya ngo aherereye aha n'aha n'aha. Aho umukoza akababara, tuvuga nimba ari mu gice cy'ibitugu cyangwa mu mugongo wo hejuru hagati. Ubwo nuhamukanda, uko ugenda ukanda kuri buri disk ntabwo ukanda kuri disk neza. Ni iruhande rwayo, abantu ntibabyumve gutyo, ndavuge ngo ni urutirigongo dukanda. Niyo twunga twunga uruhande rw'urutirigongo, ntabwo ari ku rutirigongo neza. Aho ugiye ukora rero ukabona umurwayi arababaye, uhita umenya ko aho hari ikibazo. Kandi koko niyo yajya no guca muri MRI, report tuba twamuhaye hariya kuri Genuine usanga n'ubundi idatandukanye niyo kuri MRI. Ese namwe murebera mu birenge? Oya, twe ntago turebera mu birenge. Njya nkunda kubivuga n'ubona ari mbivuze, ubuvuzi bwa Genuine bushingiye mu mugongo. Kuba wenda twavuga ngo umuntu ngo ukirenge iki, ni ugutegura ubwonko ko tugiye gutangira kukuvura cyangwa gutegura umubiri. Kuko n'ubundi urebye imitsi myinshi iragenda igahurira mu kirenge. Yari iyo umuntu mukandakanda mu kirenge ni nko gutegura umubiri, kuko twe hari tuba tutaratangira kuvura, niko nabivuga. Hari tuba turi gutegura umubiri. Kuko mba mbibaza kugira ngo umuntu aza agahura n'ibyo bintu, azamenye niba mwatangiye kumuvura, niba se hari ikindi muri kumukorera. Kuko byanze bikunze umuntu agomba kugira uruhare mu buvuzi ahabwa. Of course, birumvikana. Yego.